Nanone ndabasuhuje, Yesu nashimwe, kandi mbifurije igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, bakunzi ba Women Guides Ministry kandi bakunzi b'ijambo ry'Imana. Mbahaye ikaze rero mu ijambo ry'Imana ry'uyu munsi, kandi ndacyakomeza kubashimira ko bw'inkunga mukomeje kumpa no kunshyigikira. Imana namwe ibahe umugisha kandi namwe yivange mu byanyu ndetse ibohereza abantu bo kubashyigikira mu byo muri gukora. Uyu munsi rero turi busengere muri Zaburi ya 40, turi busome umurongo wa 2 dusoreze ku murongo wa 6, niturangiza dusengere muri iyo mirongo. Umutwe wayo w'amagambo uravuga ngo Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi ni iya Dawidi. Nategereje Uwiteka nihanganye, antegera ugutwi yumva gutaka kwanjye, kandi ankura mu rwobo rwo kurimbuka no mu byondo by'isayo. Ashyira ibirenge byanjye ku rutare, akomeza intambwe zanjye, kandi yashyize indirimbo nshya mu kanwa kanjye, niyo shimwe ry'Imana yacu. Benshi bazabireba batinye, biringire Uwiteka. Hahirwa uwiringira Uwiteka kandi ntahindukire abibone cyangwa abiyobagiriza gukurikiza ibinyoma. Uwiteka Mana yanjye, imirimo itangaza wakoze ni myinshi, kandi ibyo utekereza kutugira nabyo ni byinshi. Ntihariho uwagereranywa nawe, nashaka kubyatura no kubirondora, byaruta ubwinshi ibyo nshoboye kubara. Amena, amen. Bakunzi ba Women Guides Ministry, iyi Zaburi ndayibatuye. Iyi Zaburi iri kongera kudusubizamo ibyiringiro, itubwira ko ibyo Uwiteka yifuza kutugira ari byinshi, kandi koko nibyo. Tuzi iminsi tumaze ku isi, ndetse tuzi n'ibyo yakoze mu minsi tuhamaze, ariko ntituzi iminsi isigaye yacu uko ingana, ndetse n'ibyo Imana izayikoramo ntitubizi. Niyo mpamvu rero muri iki gitondo nongeye kukuzanira ijambo kugira ngo wongere kwishima ndetse no gushima Imana, kuko ibyo yibwira kukugirira ari byiza kandi ari byinshi, hatariho uwabibara ngo abirangize. Ijambo ritangiye ritubwira ngo nategereje Uwiteka nihanganye, antegera ugutwi yumva gutaka kwanjye. Ese wowe mu gihe utegereje Uwiteka ko agusubiza icyifuzo wamusabye, ese utegerezanya kwihangana cyangwa se umutegereza witotomba, umutegereza wivovota? Ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo Abayisiraheli ubwo bavaga muri Egiputa, ngo bari mu butayu, batangiye kugenda bagira ibyo bitotombera cyangwa se bivovotera, kubera ko hari ibyo babonaga bakeneye ariko ntibabashe kubibonera igihe. Bakabona bakeneye amazi yo kunywa ariko ntibayabone, bakabona bakeneye ibyo kurya ariko batari kubibona, ngo bitera bamwe kugenda bitotombera Imana ndetse na Mose. Ibyo bintu rero, iryo jambo ry'Imana urikurikiye neza ubona yuko bitanejeje umutima w'Imana, kuba umuntu wari uri kugendana nayo agira igihe ageze mu butayu mu gihe cy'ibigeragezo n'amakuba, ngo agatangira gutuka izina ry'Imana ndetse no kwitotomba. Nawe iyi Zaburi irongera kukubwira ngo utegereze Uwiteka wihanganye, Uwiteka azagutegera ugutwi yumve gutaka kwawe, agusubize icyo wamusabye. Kandi ni ukuri koko ingororano ku bizera kandi biringiye Imana zirahari. Hari ingororano nyinshi. Ngo kandi yashyize indirimbo nshya mu kanwa kanjye, niyo shimwe ry'Imana yacu. Benshi bazabireba batinye, biringire Uwiteka. Komeza umusabe, komeza umwiringire, komeza umutegereze udafite kwitotomba, ufite gusenga n'umutima mwiza n'ubugwaneza, kuko n'ubundi erega kwitotomba ntacyo kwatuzanira, kuko si twe twihereza. Iyo ari twe twikoreramo wakajya uhita ubyihereza, utanagombye kumara igihe kinini utegereje. Rero kuva utihereza, tegereza uzaguha igihe azaguhera, kuko Imana ikorera ku gihe, isaha yayo itaragera ngo igutabare. Kwitotomba kwawe ntabwo ariko kwatuma ibangutsa ubutabazi bwawe kuri wowe. Imana rero izagutabara, ishyire ishimwe mu kanwa kawe, yuzuze umutima wawe ibitwenge, kandi ishyire indirimbo nshya mu kanwa kawe. Uwahoze ari maganya, uwahoze avuga ati Mana byaranze, Mana ntibishoboka, menya ko hari igihe uzaririmba indirimbo ivuga ngo Mana ndagushimye, ndagushimiye ko wabikoze, ndagushimye ko bya bintu byashobotse. Haleluya. Iri jambo rero niryo tugiye gusengeramo, kuko ku murongo wa 5 batubwiye ngo hahirwa uwiringira Uwiteka kandi ntahindukire abibone cyangwa abiyobagiriza gukurikiza ibinyoma. Wirinde guhindukirira abibone, wirinde guhindukirira abantu barangije
kwiyobagiriza mu gukora ibindi bizira kandi bari bazi ijambo ry'Imana bagasubira inyuma. Wirinde gutega amatwi ibitekerezo byabo kuko nawe byagusubiza inyuma, ahubwo utegereze Uwiteka wihanganye kandi urugendo rwawe rufatanye n'abandi bagifite ibyiringiro bimeze nk'ibyawe kuko ingororano zihari. Reka rero dusengere muri iri jambo kuri buri muntu wese n'icyifuzo afite imbere y'Imana, dukomeze kubisaba ndetse no gutegereza Imana twihanganye. Mana turagushimye, tugushimiye ko uri mwiza, tugushimiye ijambo ryawe ko rituburira. Uwiteka Nyiringabo muri Zaburi ya 40 ijambo riratubwiye ngo dutegereze Uwiteka twihanganye, mu gihe gikwiriye Uwiteka nawe azadutega amatwi asubize ibyifuzo by'umutima wacu, nuko areme indirimbo nshya mu kanwa kacu, indirimbo z'amashimwe. Turagushimye ko ariko natwe uzabidukorera, si ku bw'aba ngaba ba kera gusa, ahubwo no muri iki gihe ijambo ryawe riratubwira ngo data aracyakora ndetse na Yesu aracyakora. No muri iki gihe hari imirimo itangaza wakora, no muri iki gihe hari imirimo myiza wakora ku buzima bwacu, kuko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo benshi bazabireba batinye, abandi bazabireba bishime, abakunda umurava no gukiranuka bazafatanya natwe kuririmba indirimbo z'amashimwe, abazi igihe twazamukiye umusozi biruhanya Mana bakabona uturuhuye bazafatanya natwe kugushima. Nuko rero turagutegereje kuri uyu munsi, ukomeze utugirire neza, mu gihe isaha yacu yo gutabarwa itaragera, ureme imbaraga zo kwihangana mu mitima yacu kugira ngo tugutegerezanye umutima wihanganye kandi ibyiringiro byacu bidacogoye ndetse bitajegajega. Nsengeye mwene data wese ureba iri jambo, Mana umuhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo, kandi yicana nayo umugisha uyagure. Urakoze Mana, icyubahiro n'amashimwe bikomeze kuba byawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amena, amen. Murabeho rero bakunzi ba Women in God Ministry, tuzabonane mu ijambo ry'Imana ry'ubutaha. Bye. Imana ibahe umugisha, ndabakunda.